Ya abajene rero turagiye, turayavuze koko. Dukoreye promotion abatipe y'igitaramo n'igitaramo cyabo, none abatipe baje kwirira ifaranga sha. Urababona ngo nisaga, ngo ni ibiki, ngo ni abanzi yaya, ibyo birabareba sha. Uyu si Bruce Melody, uyu si The Ben, uyu si Coach Gael. Reba ukuntu ari kwisekera man, aho twebwe twirirwa dushwana n'abafana bagenzi bacu. Abatipe ngo showbiz ya la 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 la, aho ubundi muzamenya ubwenge ryari? Cyakoze abatipe bazi deal man, tipe bazi deal. Nushaka ubyemere, twitsoya duhora twirwa tuvuga, dusakuza, dutera iki? Abajene bari gukorera ifaranga, uri kubakorera promotion day to day. Cyakoze gusa congratulation kuri Bruce Melody kuko yujuje miliyoni mu minsi 2 nk'uko bari babivuze, byaciyemo. Mu gihe ibyavuye mu magambo yanyu batangiye kubinyweramo rimwe rimwe rero, andi makuru ari kugenda agarukaho ku witwa Yampano. Sinzi niba wabonye akaririmbo yasohoye, ariko bavuga ati: "Ubundi mwebwe mama dushaka iki, ko twari twimereye neza turi babiri, nta wa gatatu uhari? Ubundi byagenze bite ko ari urwango gusa?" Mujene yasohoye akaririmbo ari kubiseguraho, ariko mujene, ariko nawe twa tubora aba yashyize hanze natwo sinzi ukuntu tuba tumeze, ariko yahise adukubitira hanze akaririmbo yise ngo ni "Nyabuneka Siba". Ujye kuri YouTube channel ugasearchinga rwose urakareba, karimo amagambo meza wakumva rwose. Ni akaririmbo kameze fresh bya hatari rwose, ukakumva. Mu gihe abandi bo bari kwinywera agacupa bavuga ati: "Abavuga nibavuge, twebwe tuzakomeza twizamukire, dutere imbere man." Twababonye ukuntu baba basakuza bagira gute, kandi umufungo n'ubundi uragaruka ukatujyaho. Aba bajene man ni abahanga, ntuzababone ngo ni abahanga mu ndirimbo gusa, ni n'abahanga mu buryo buri naturally, ni abahanga bazi gukoresha mind z'abafana, bazi gukoresha abantu ku buryo abantu bakora bameze nk'aho bari gukorera aba batipe man. Niba nawe rero wari uri muri abo batipe, umenye ubwenge, wige kureba ibikureba, cyangwa se ukomeze ugendere mu kigare nk'uko Bruce Melody ubundi yari yabarabuye, avuga ati: "Iki gitaramo kizarangira buri umwe wese amenye niba ari kugendera mu kigare cyangwa se ari mu kidege." Yavuze ati: "Iki gitaramo nikirangira uzamenya niba ugendera mu kigare cyangwa uzagendera mu kidege cyangwa uzasigara mu kigare." Mujene ni mubi cyane, aba yabarabuye ahubwo ntimubyumve, ariko niko kuri kuba guhaye wa papa. Urababona abajene baba bari kwisereburira, bari kuvuga ati: "Twabemeje, byanarangiye, nta n'ikindi kintu tuba tuvuga." Cyakoze abajene bari ifaranga, twebwe dusigaye mu gahinda. Ngo The Ben ngo bamukubise agakoni kunda, wagize gute? Ntuzi mu mufuka w'icyawinjiyemo uko kingana, uri gutera amahani. Ya, sha kabisa nyine nuko nk'uko ibintu bimeze hano ku mihanda. Gusa ntibagirwe gukurikira Kate Live Jane Wise. Ciao ciao, turi kumwe papa wanjye.